Kubeleka nongera gusuze kandi wikaze nizere kokomeje kumererwa neza cyane mu bice bitandukanye by'isi uhereremo kabisa uwo kurikiye baryinyonza Talk Sports ndagushimiye cyane kufasha umwanya wari kwafunguye ikiganiro nizere kwa subscribe bawe turayikora na gusaba kugira ngo wikore kano kanya kugira ngo tujye dukomeza kwana mu bigana byacu bya buri munsi reka twihute cyane ntabwo tuza kuza gutinda ikipe Chelsea imaze gutangaza umusore twa Joao Felix ko yamaze kuba umukinnyi wayo kugiye kiniza cyo cy'amezi 3 kuri miliyoni 9 z'amapound yatanzwe no musore akaba rero ku munsi w'ejo rwaje irondere ku masaha y'umugoro kumwe n'umukunzi we ngo twabwiye mu kiganiro cy'amitondo akaba yamaze kurangira yamaze kumwerekana kabisa 2023 rero n'umusore wagowe n'intangiriro ze cyane kabisa muri equipe ya Atletico de Madrid mu gihugu cy'Espagne kubera ibibazo bitandukanye harimo imvune harimo ndetse no kuba atari kubasha kureka atarabashe gukomvika mu mutoza equipe ya Atletico de Madrid El Cholo ubureka yamaze kujya mu gihugu cy'Ubwongereza iki ino equipe ya Grand Potter ngo ndavuga equipe ya Chelsea ikaba rero yamaze kongerwamo undi musore kabisa imutanze yo minisi ya ku 9 zose kabisa ubwo tugomba gutegeka tukareba equipe ya Chelsea niba koko ari ikintu kinini azayifasha noze muna mutanga comment zanyu mu gitondo muri rimwe cyangwa se ubundi kabisa muvuga motiste koko hari aho cyaza afasha ari cyazakora iki ntazakora iki mwagiye mu bigaragaza cyane mbashimye cyane ko mwanatanze ibyo bitekerezo cyane akaba rero ari hagati y'abagabo babiri kabisa bamwita Paul Winstanley ndetse n'umugabo witwa Christopher Vivere kabisa murabona bana bagabo kandi babiri niba rero bamaze gufata ifoto nayo kabisa bamaze rero kurangiza deal y'uyu muvandimwe bigaragara kabisa ku munsi wa Jareve ku kibuga cy'imyitozo gahunda zimeze neza cyane kabisa akaba rero mu magambo equipe Chelsea nabo rero bakoze tweet bagaragaza ko gahunda zamaze kurangira kandi zagenze neza cyane kabisa ni inyonyera yongereye sasa kuri uko mugabo witwa Todd Grand Potter mu equipe ya Chelsea kugira ngo rero kubiza kuza kugenda Felix rero yajoined inzu equipe ya Atletico de Madrid muri 2019 atanzwe miliyoni 120 pound rero akaba rero deal iyo equipe ikoze ihenze amateka yayo rero ari mpamvu bakomeje kugenda mu muryango cyane kuko yakomeje kugorwa cyane ubuzima bw'i Madrid akurya performance muri equipe Benfica agifite imyaka za 18 gutyo ayakuriye mu equipe menshi atandukanye isezo ye ya nyuma yeretse intego 15 atanga n'ibipiri ngave mu bitego ari no mwaka w'ambere yamaze gukina muri equipe ya Benfica kabisa ibirebe byatubyakuriye mu equipe menshi atandukanye icyo kuri muri equipe ya Atletico rero yaramaze gukina matches zigera kuri 34 zose atsinda ibitego yaramaze gukina match 131 atsinda ibitego 34 ibintu bigaragara ko mu byukuri ko performance itari ku rwego rw'ejo cyane akaba rero yamaze kujya mu equipe ya Chelsea tugiye gutegeka turebe rero agomba kuba mu equipe ya Chelsea kugera mu kwezi kwa gatandatu aje asanga abandi bakiri bamaze kwinjira muri kuno kwezi kwa mbere bagera kuri batatu nayo wa kane harimo Bruno Bedeschil harimo André Santos of Emilio muri Brazil ndetse na David Datro Fofana ove mu equipe ya Molde akaba rero ari kugonda zagaze kugira kano kanya muri equipe ya Chelsea kabisa ubwo tugomba gutekereza tukareba icyo bizagera twe twavuga tuti bonne chance ibintu tuzabihanga amaso ubwo nimara mufite icyizere tubwira cyangwa se nibona hari ikizahinduka zo kuza kutubwira icyo kwa nyine na bikubwiyeho kandi nkubwira ko mu byukuri atari mu kintu wenyine cyo Chelsea kureba ntago birangira kumva ngo witwa Marcus Thuram equipe ya Chelsea iracyageza kugira ngo irebe ukuntu biza kuza kugenda kubijyanye na poor performance y'umugabo witwa Joao Felix rero muri equipe ya Atletico de Madrid ari umugabo wagize ikintu igarukaho n'umugabo witwa Santi Canizales yahoze ari umunyezamu equipe y'igihugu ya Espagne akaba yagarutse atubwira ko uno musore ugiye mu equipe ya Chelsea witwa Joao Felix nawe ngo ntago yigize yibanda cyane mu equipe ya Atletico de Madrid ngo ntago yigize yihangana bihagije kabisa ngo kubihe byabaga bikomeye kuri yo kabisa akaba rero no mukapata asigara mu pond kabisa ajya agira gutya akora pond ba commentaries zitandukanye ku bakinnyi bamwe namwe rero aho abayibereye hariya rero akaba rero agira gutya kabisa yagize gutya tubwira ko mu byukuri ngo n'umukapo witwa Joao Felix ntago yigize yibanira kabisa yaganaga na Radio Marika atubwira ko mu byukuri ngo iyi kipe ngo atari yo nyine ku blaminga kuri Joao Felix ahubwo ngo nawe ubwe ari ku blamingwa cyane mu gambo yavuze ko mu byukuri ngo bamugiye kize kiri ku rwego rw'ejuru atari kubyamaye kizera tarakwiye cyane ngo yazanywe afite impano nziza cyane ariko nta kintu yigize hindura kuri personality ye ngo afitemo akantu ngo ko kwiyumva ukuntu ngo rero ngo numwe mu bakiri bakozweho niyo mpamvu yo kwiyumva akubera ko ngo ikipe yari ifite amafaranga menshi cyane by'ukuri ngo ituma nabwo yiyumva cyane ku ruhande rw'iyumva ko ari umuntu uhambaye cyane akaba rero ngo ikintu cy'ingirakamaro cyane ku mutoza ngo ni ukugira umukinnyi ufite karite nk'iyi atari kudafite mu mutwe nk'aha impano nka data amujombye ibikwase kabisa ubwo rero akaba ari amagambo yatubwiye rero nuko numva ngo twa Santi akaba rero yatubwiye nundi ari kuri Radio Marika rero mu gitondo cyo kuri uyu munsi nyuma y'iyi move yo kwikeza mu equipe ya Chelsea ikozwe n'uyu muvandi imwe reka twite cyane sasa nani makuru akomeje kuvuga kujya kano kanya munyeza mu buto rutaza mu twa Alvaro Morata rero akaba nawe ari rutaza mu equipe ya Atletico de Madrid akaba rero yamaze kutubwira ko umugore kabisa ngo akomeje kugurwa cyane mu bitaro hari Madrid nyuma kubyara undi mwana wabo kabisa akaba rero Alice Campello ndetse na Alvaro Morata bamaze kugira abana bane bari kumwe rero iyo famiye iyi n'umuntu rero akaba akomeje kuvuga ko umugore kabisa ngo nyuma yo kwibaruka umwana ngo ataramerewe neza cyane ariko ngo akugenda agaruka bukeye buke Campello akaba yarahiritse ku kwibaruka rero umwana mwiza cyane kabisa w'umukobwa ariko ngo ntabwo byagenze neza cyane kuko yabyaye abazwe akaba rero Alvaro Morata yongeye kutubwira ko mu by'ukuri ngo madamu we ngo ari kugenda yoroga gato nyuma y'uko n'iminsi itari myiza cyane ni amagambo yashyize ku mbuga ze nkoranyambaga yatangiye avuga ngo hello everyone ndasuzo buri wese ati uyu ngubu Alice Campello madamu wanjye akaba rero ari hanze kugira ngo tuvugane yamaze
kuva mu cyumba kibagiro rero ahubwo akaba ari kuri kavaringa neza cyane uri umukobwa wanje Bera ati ndacyategeje kugira ngo ndebe ikiza kuza kuba atakonda kushinda gushima cyane Alice nanone kwangishije impamvu zo kubaho ati mu byukuri uri ndwanje cyane uru rugero kuri ngiyewe nani magambo menshi cyane byukuri imitoma nyine yagiye avuga ati ndagushye ati ndindunya mugisha kwa ngufite ati you are the best thing ever happened to me and my life without you ati without you would have mean no meaning eh nabanga yimwenge gushane kandi ari ugana kandi ko guteretanga igahunda zo gutereta rero reka zo tuzireke nago izo gahunda tujemo kugira kano kanya turi kwibwira abana makuru kabisa agezweho rero agusa inkuru irimo nokora vuma tamu byukwishimira ko madamu ye rero yavuye mu bitaro nyuma yo kwibaruka rero n'umwana w'umukobwa twa Bera bikaba bitarimeze neza cyane ko kugira kano kanya rero bigasa nibyasubiye ku murongo n'ikintu cyo kwishimira cyane hanyuma ari makuru akomeje kuba kugira kano kanya kandi dini ya Cristiano Ronaldo rero batubwira ko mu byukuri ngo Cristiano Ronaldo yagurishije Ballon d'Or ye yatwaye mu 2013 yayigurishije ku mukire w'umunya Israel witwa Idan akamaze kugura ino Ballon d'Or ya Cristiano Ronaldo rero ati bitebite reka tubyinjire muri za turuko bimeze bari kutubwira ko yamaze kuyigurisha kabisa ngo yamaze Ballon d'Or ya 2013 ngo yayigurishije urumva no mugabo twa rero ngo Idan akaba rero ngo bayitanze nabyitanga iki bayitanze mu kintu kimeze nka fundraising reka mvuge mu bwo buryo bayitanze mu kintu kimeze nka fundraising aho yahawe agaciro k'5,532 kugira ngo ino Ballon d'Or rero igurishwe niyo kitse ndatwa muri 2013 rero mu byo cyaje yitwara kabisa batubwira ko mu gikuri ngo yayigurishije kugira ngo afashe kitwa ngo ni A Wish Foundation y'uyu mugabo munyese rero umukire cyane nk'uko ikinyamakuru makuru mareka kiri kwitubwira rero ngo kino gikombe yatwakeze ino Ballon d'Or yahawe yari imadeira muri muzi ya Cristiano Ronaldo rero akaba mbyukuri yarasabwe ko yaheza kugira ngo yigurishe mu rwego rwo kugira ngo bafashe iyo charity cyangwa iyo foundation yari gukusanya amafaranga yo gufasha abakenetse n'abatishoboye kabisa akaba rero yaragwishwe yagera kuri 5,531 y'amapondi ni miliyoni 500,000 z'amanyarwanda rero kugira ngo bafashe abantu batishoboye rero uno munsi nibwo byagaragaye cyane batubwiye ko mbyukuri ngo cyari igikorwa gikomeye cyane kabisa ngo Cristiano yakoze icyo gikino rero akaba rero muri Ballon d'Or eshanu afite kujya kano kanya imwe muri zo kabisa ngo akaba yarayigurishije rero yasigaranye nyuma yatwaye force ndiyo yatwaye mu 2017 akaba ngo igikorwa cyiza cyane kabisa cya Cristiano yakoze abantu batari bazi yo kikaba byagiye hanze kuri munsi atuka ko mbyukuri ngo yamaze kuyigurisha agira ku 5,532 n'ibinga rero byose kabisa bya mpondi ngo ni miliyoni 500,000 igikorwa cyiza cyane kabisa kuri Cristiano Ronaldo ubwo tugomba gutegeka tukareba koko niba niza abandi nyine ariko n'abajya bagenza bakazigurisha cyane tugomba gutegeka tukareba kuza kunyenda mujye kandi ikipe ya Chelsea kabisa ngo gahunda yo gushaka gutanga amafaranga menshi ku mukinyi wo hagati ntagira arangira gahunda yacyakomeje cyane kabisa bakaba rero hari liste ndende cyane kabisa batuka ikipe twa Chelsea ngifite short list y'abakinnyi batanu kabisa ngo bagomba kuzavamo umukinnyi zatanga amafaranga menshi kuko ngo bayitegura kwitwa Jorginho ngashaka kuzasohoka muri ikipe for free misama igiye kuza icyakora ngo kize kumva ngo yitwa Mason Mount ndetse na Ngolo Kante abo bari buze kuze guhita basinya indi deal y'ikipe ya Chelsea kabisa akaba rero ino kipe ya Chelsea kabisa ngo itegura gutanga amafaranga menshi ngo muri kuno kwezi kwambere mu byitege ko bimediane barize kuza gutanga amafaranga menshi niba arimo akaba ari kwejo Jorginho cyangwa se niba arimo akaba bimeje jana kugira ko Jorginho azagenda ino kipe itubwira ko nubwo bagejeje gukonvinka Enzo Fernandez bikarangira taje ngo iri kwitegura kabisa ko yasinyishwe witwa Moise Caicedo cyangwa se Alex Makalisa b'ikipe ya Brighton ngo akava umwe akaba yaza icyo ngo ikipe iracyatekereza abongeza babiri barimo Declan Rice ndetse na Jude Bellingham ngo ari kuri short list y'abakinnyi ikipe ya Chelsea yifuza kuba yashyira mu kibuga gato ibindi rero ngo bakaba batangiye kwitekereza nyuma yo witwa Westane ndetse na Christopher Vivelle bakaba rero ngo ari kimwe mu bintu basabye ubuyobozi bw'ikipe ya Chelsea ubwo bahabwaga inshingano maze kuyobora proje y'ikipe ngo ni nabo basabye kwitwa Jorginho yasoka akazagera kabisa bakazazigana Ngolo Kante akaba rero gahunda ngo rukongera kushya muri mukino kibuga hagati nyuma kuza rero kwitwa Joe Felix batanze miliyoni 9 y'amapound kabisa kuri on move akaba rero ngo kubana no muri no sezo rero ngo gahunda nta yindi ngo gushaka undi mukino mu kibuga hagati muri kuno kwezi kwa mbere kuza kwinjiramo so rero ngo na amafaranga menshi ugomba kuza kuwasaba Alex Makalisa ndetse na Moise Caicedo na basobe ikipe ya Brighton bari kuri liste ikinyama kuri Telegraph kandi kikatubwira ko ngo nta yindi gahunda ngo gushaka gukomeza midiane yabo kugira ngo nibura bazabije muri kuno kwezi kwa mbere bazaje kukuvamo bamaze kwihagararaho cyangwa se bahagaze bwuma cyane iyi shot liste kandi ngo ntago iboraho abakinnyi barimo Declan Rice ikipe ya West Ham United rero icyakora ngo ntago iravaho witwa Enzo Fernandez ikipe ya Benfica nawe rero ngo ntago iravaho kugira kano kanya rero kugira nakanya ngo acyamutekereza cyane ariko byugiye kano se twa Jude Bellingham ngakaba ari muri gahunda rero y'abakinnyi bagomba guhita ikipe ya Chelsea igomba guhitamo umwe iza kuza kuzana tugomba gutegereza ukareba ko biza kuza kugenda kabisa nta kazi katebeze kuza gukora na gatoya gusa biragaragara ko nimba ari bona uburyo bano ba sportif cyangwa se bano ba Paul Westerner ndetse na
na Christopher Fivere bashaka gukora mu ekipe ya Chelsea twavuga tutakabisa hari kizeye kubiza kuza kugenda neza cyane nuko gano zagaze kugiye kano kanya katuyanga amasoro kunza kuza kugenda mujye kandi bari makuru twita cyarakomeje kuvuga kugiye kano kanya kabisa ngo abafana ekipe ya Manchester United kabisa bongiye guslaming witwa Anthony Elanga ndetse na Scott McTominay kuri performance yabo bageze kuri match ekipe ya Charlton ku mugoroba muri Carabao Cup mwanago bishimiye cyane ubyo bano basore bitwaye kabisa ngo bose ngo bari Hollywood football ngo ni Hollywood footballers Fana mani na wana wichane kabisa Anthony Elanga na Scott McTominay bakaba kititwe cyane afana ekipe ya Manchester United rero bavuga ko mu byukuri ngo ino dia abasore bari ngo bakuri kugurishwa muri kono kwezi kwa mbere Scott McTominay rero ngo passing accuracy ngo yajyanye no gutanga passing ngo yarari hasi cyane mu gihe Anthony Elanga ngo byamanane gukora na shot on target kandi nyamara yarari gukina nka rutazamo ku mugoroba akaba rero ari bi match batsinze ikipe ya Charlton United batatukoza ku mugoroba na bagarutse mu gitondo cyane afana mani rero bakaba yabamye ko bavuga ati mwibwe rwose nta kimuzo kuza kutubwira biragaragara ko nta kimuri muri kudufasha rero bakaba rero bagiye kuri social media platforms bandika magambo ari meri cyane kabisa Scott McTominay and Elanga should sign for Stoke they are both Hollywood footballers bas ngo bakuri gukina Stoke kongo naba kiri ngo nyine ngo bari ijambo ri Hollywood bose zukana ndi kwiga bigira ariko nyine naba ngo bari it's birenze kuri fani birenze nyine uburaho ubaye abaha ngo naba kiri babaye abaye kamwesho ijambo undaza bango I don't even want to say anything about Elanga that guy has no future in United ati nta kirage menshaka kuvuga kuri Elanga birasa no muzo ntazaza afite muri Manchester United undaza avuga ngo McTominay na Elanga looking awful and below a league on standard against a league one side whoever have guessed my dad. Yeah, I mean we took the comments that you have to quit in the more check off on our money barack. I can say one was sitting on a chip with Kamen is a channel. Can you see that? Amenze nibaze ko Scott McTominay deruka gukina nibaze ko umvandimwe witwa Elanga deruka gukina abasiramuye kabisa mugiye kandi turi tukibine ekipe ya Manchester United witwa Marcus Rashford kabisa ngo ubuzima buraryoshye nkuko Rick Ten Hag yakubwira ngo numusore kabisa ukomeje kugenda yigaragaza cyane ngo yarukaga ibintu nk'ibingi bikugiye cyaba Jose Mourinho ngibe bya Ralph Rangnick ngo byarababeshye cyane kabisa Rashford uri kugenda tsinda itego rya no kabisa rero numusore kabisa amaze kwigaragaza cyane muri kino gihe cy'umvandimwe witwa Rick Ten Hag mutoza ekipe ya Manchester United Rashford ngo enjoying ibi byiza cyane kasa ni ekipe ya Manchester ngari gutsinda tego ko bwije nuko bukeye urutezamo rero akaba rwose ngo akomeje kuba muri forme cyane nyuma gutsinda tego muri bitatu batsinze ekipe ya Charlton ku mugoroba ngakaba rero ngo statistique ngo zigaragaza ko Rashford mu byukuri ngari guproduza ngibirota myiza cyane ngo resha yuko ni gitego ngo yazamutse cyane mu gihe cyate ntaga kabisa akaba rero ngo buri minuti 123 ari kwa yamaze ko nizamu eh nago birazamuka cyane tansiyo buri minuti 123 ni tatu yacyari myinshi akaba rero gakagomba kongera kwigabanya ariko muri mirango resho yazamutse ngo iminota ari kuba yaboneho igitego kabisa akaba rero ngimba barigaragaza ko ngo Marcus Rashford kabisa ngo iminota yaboneho igitego ngo nyine iminota yagenda gabana igitego kuri kuri nabivuga gute kuri like kamwe muri buryo ngo minutes per goal record at United iminota Marcus Rashford abasha kubona igitego ngo kugiye cya Louis van Gaal Rashford yabonaga igitego nibara buri minota 177 kugiye cya Jose Mourinho yabonaga igitego ku minota nibara buri minota 250 nango mu minota 150 gatsinze itego kimwe zari matches zingabo zo kuzimbarira mu gihe cya Ole Gunnar Solskjaer yabonaga itego mu minota nibura 181 mu gihe cya Ralph Rangnick byarazamutse bigira ku minota 584 kugira ngo Rashford abone igitego hay nka data none mu gihe cya Ten Hag byamanutse bigira ku minota 123 kakao ni keza bya atari atansiyo kakao ni keza bya atari aho yagowe cyane ni bugiye cyabarangi nika no mu gihe cya Jose Mourinho ngo niwe witwa Marcus Rashford yari yagowe cyane kabisa gusa ngo kujya kano kanya kabisa akaba yongiye kubyoha narabwiye ngo Rashford ameze neza umufana Man U aranywa bikamanuka yarya bikamanuka yagenda bigakunda Imana yahumeka kumva nta kibazo kimwe gihari akaba reka kabisa gano zagaze hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukora na sport oro ama jezi meza cyane agizwe kabisa maya makipe akomeye ku mugani burayi yakomeye yose kabisa ushaka jezi original apana zazo nusanga ba papira n'iki byose za fake za ngo z'amafuti ndakubwiza ukuri njye muri Bismart Rwanda Bismart Rwanda sibyo byo nyine gufite ko ina makota ateye ubwoba y'amasirimu meza cyane makota ava miza Turukiya makota ava mu Butaliyani ya yandi ujyana mu bukwe yandi ujyana mu nama nono amashata agizweho ama ebana kwa kira kitu mu byukuri ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda undi bigufashimo gweze byose wakifuza ibaza umuntu kugira amakote umuntu gufata kaguhereza jezi wifuza izo zose kare ku mafaranga make ya cyane mbabwiza ukuri abanyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri mwito nziza zigizwe zo kwambara ku makote amashati ya musirimu n'ukuri ku Imana umenye ko nicyo gisubizo cyo nyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa yaba jezi nziza yaba na makote yo gukodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda bakora hehe
bakuranga mu mugi kuri munsi gato ya Centenary House usha kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana na ni posta andi bacuruza amatelefone ubundi gahunda zikozagenda neza cyane muri Bismart Rwanda. Fata telefone hamagare 0781463982 cyangwa 0787 8211288. Bismart Rwanda bakwatse. Mugiye mane makuru akomeje kuvugwa cyane mvuga ngo twa Mateo Guendouzi ni umufaransa wanyuze mu ekipe ya Arsenal yakongiye guhuzwa n'amakipe yo mu gihugu cy'Ubwongereza. Makuru atubwira ko rero no musokira ikipe ya Olympique de Marseille mu gihugu cy'Ufaransa ngo unayemeri umutoza mu ekipe ya Aston Villa ngo aramukunda cyane kabisa akujye bimukunda cyane muri kwezi kwa mbere muri plan afite harimo kuba yagarura no musore mu Faransa akaba rero ngo washaka kuba yagaruka mu gihugu cy'Ubwongereza muri kwezi kwa mbere atagize igihinduka akaba rero nyuma iyo kugira umwaka mwiza cyane muri Lyon hari mu gihugu cy'Ufaransa mu ekipe Olympique de Marseille unaye Milik bisanga akaba yakishimye kuba yagara no musore cyane cyane ko abana bakanyama ekipe ya Arsenal akaba rero kabisa ngo kuva 2018 yajya mu ekipe ya Arsenal avuye muri ekipe ya Lyon ngo yaraje gakorana na Emery Emery unaye ngo bikagenda neza cyane Guendouzi rero akaba kabisa ngo atanagaragaye mu match ya Champions League ekipe ya Olympique de Marseille bakiri mu ekipe ya Tottenham Hotspur ejo bundi kabisa muri match zabereje bundi mu mikino ya Champions League mu mwaka ushize mikino rero agusanga kujya kano kanya ngo acanye ku maso ngo ugiye kwitwa mu gihugu cy'Ufaransa n'ibyo kumugurisha ikipe ya Aston Villa rero ngo ikaba ishaka utanga bidi kuno musore kina mu kibuga gatero akaba yagaruka mu gihugu cy'Ubwongereza akongera gucacamba bagasha ku buryo babigenza akaba rero unayemerira kongera ni musore mu kibuga gatero mu ekipe ya Arsenal bwo yarakiri mu ekipe muri 2018 akaba rero ari kugaragaza gaze kugira kano kanyanga akaba yifuza kuba yamugara mu gihugu cy'Ubwongereza akaza gusha ku buryo azakomeza kumufasha tuzaza kumeza kugenda turi kwicara turi ku rwanda zakoza kwa zimeze ni musore gaze cyane mu gihugu cy'Ufaransa ukomeje kugenda yitwa neza cyane mu buryo cyangwa se ubundi mugiye kandi ani makuru akomeje kuvuga cyane biragaragara ko yumva ngo yitwa Woodway Guste kuza mu ekipe ya Manchester biri hafi cyane kuko uyu munsi nigeze kwena n'imyitozo n'ikipe ya Besiktas cyakora makuru atubwira ko ngo yagize ikibazo cya miscle ngari bamwe ngategeze ngo akore imyitozo ko ngo yarari kubabara rero bikaba byatumye akora individual gym work akaba kuri muri gym ari wenyine munsi rero ngo akaba rero ngo bitari mu buryo bwo kugaragaza cyase gusezera ikipe ya Besiktas n'abafana bayo kabisa we gusteri akaba yamisinzira imyitozo kuri cyose cyuvune kuri munsi wa gatatu ntago yigeze ayigaragaramo cyake kora amafoto yagiye agaragara nyine ari gukorera muri gym ari gukora uyu munsi rero akaba rero ari umusore uri kuhuzwa cyari ikipe ya Manchester kuburyo byenda kurangira mu gitondo nabwi aho bigeze kujya kano kanya mabwira ko mu gikuri ngo ari ikibazo cyo kuba ikipe ya Besiktas ishaka gutegeza kugira ngo ibanzira nyize deal ya Vincent Bobakal ndetse amakuru atubwiye ko kano kanya deals ari zishoka n'ebyiri byavuye kuri Vincent Bobakar byo no kumara ngo twa Devuk Origi ngo na wasore bombi rengo agomba kubonamo kubonekamo usimbura Woodway Guste kugira ngo abe yakemerwa kwa yasoka mu ekipe ya Besiktas kabisa yo mu gihugu cya Turkiya ni nkuru tuzaza dukomeza kugenda dukicana cyane n'utaza umutoza ekipe ya Manchester yifuza cyane kaza kuza kumufasha mu ekipe ya Manchester United cyane cyane kuri iminsi bigaragara ko akeneye undi mukinyi wo kuza kwinjiza muri attack yabo kugira ngo ariko gahunda zibe zagenda neza cyane mu gihe katwita cyane n'amakuru akomeje kuvugwa ekipe ya Nottingham Forest nayo kabisa ikomeje gushaka kuryo yubaka hasi hejuru niyo mpamvu kugira kano kanya bashaka gutira muri ekipe ya Atletico undi musore witwa Mario Hermoso akaba ari Steve Cooper ngo ashaka uno musore kabisa kuburyo aribuze kuza kongera kumufasha muri defense ye akaba rero Steve Cooper mbyukuri ngo ari kumukunda cyane kuburyo ngo yifuza kubana muheza nibura mu gihe kinizanye cyane akaba rero ari umusore amazi nibura sezo zigira kurenye akina ikipe ya Atletico de Madrid yo muri Espagne kugira tuvugana rero ngo akaba yifuzwe cyane no ekipe yo mu gihugu cy'Ubwongereza nk'uko ibinyamakuru byo muri Espagne bya byanditse ndetse n'ibyinshi byo mu gihugu cy'Ubwongereza bikaba byongeye kugira akaba bizaba bitubwira ibi inkuru y'uyu musore w'imyaka 27 y'amavuko rero ngo yifuza kuba yakekeza mu gihugu cy'Ubwongereza akaba rero bashaka kushaka uburyo bakongera mizi n'imbaraga zabo gahunda yari iyindi muri ekipe ya Nottingham Forest nayo bagwe mu gitondo babwiye ko yifuza umusore witwa Danilo w'umunya Brazil rero ekipe ya Arsenal yari imaze igihe yirukanga cyane kugira rwose ngo 2018 ngo kugushya n'izindi add-ons birashoboka cyane kabisa ko bashaka kuba bamutwara n'ikipe rero ikaba yageze mu gihugu cya Espagne kugira ngo bashaka kuba kibaka cyane bakaba bashaka rero uno mu defense rekabisa mwita Mario Hermoso w'ikipe ya Atletico de Madrid ese baramubona kabisa tugomba kugera turi kwicara nazo mbona amakipe atanu cyangwa se n'imyamakuru itanu kagiye muri Espagne bitugira ko rwose ngo ikintu ngo ikipe yatangiye kugitekerezaho cyane tugomba gutegeka tukareba uko biza kuza kugenda ni ukuvuga neza gaza kugira kano kanya kabisa mugiye kandi mbere makuru akomeje kuvuga cyane uwitwa Didier Deschamps ngo ashobora kuba ngo yahindura yahindura kontra ye umva ino nkuru sasa ndashaka ko yahindura kontra ye yasinye ejo bundi ndashaka ko umva ino nkuru witonze ariko mbabarije umva ino nkuru witonze nicakanye so ikwanza ngiye kuvuga yo nyine nyisasanuye neza mpite nyisorezaho ibi ndaza kuza kwigara ko mu kiganiro gikurikira ko mbaru ku kino nkuru witonze nyuma yibyavuzwe na Noel Grae Perezida Federasiyo y'umupira w'amaguru mu gihugu cy'Ufaransa avuga kuri Zinedine Zidane mwarabyumvise simbisubiramo hakaza reaction ya Kylian Mbappe hakaza reaction y'ikipe yitwa Real Madrid ariko by'umwihariko hakaza reaction ya Perezida w'igihugu cy'Ufaransa Emmanuel Macron iremereye cyane yanatumye yegera Michel Platini kugira ngo abe umusimbura wa Noel Grae ndetse mu nyuma tugahita tubona n'izindi nkuru zitubwira ko Emmanuel Grae ari ibyo ari gucekwaho bya sexual harassment allegations
ubu tuvugana akaba ari ku gitutu ndetse n'ejo bundi ku munsi twabonye ni na kanama ka discipline ko muri federation y'umupira w'amaguru y'u Faransa kamusaba kwegura akava kuri izo nshingano. Ubu tuvugana inkuru yari kutubwira ko na Didier Deschamps yatangiye gutekereza ko amasezerano ahetse gusinya urumva ngo agomba kumugeza muri 2026 ashaka gushyiramo akantu katuma amwemerera ko yazasohoka muri 2024 kubera igitutu kimi federation y'umupira w'amaguru y'u Faransa. Didier Deschamps yasinye amasezerano y'imyaka 4 ejo bundi rero akaba yaramaze kwese byari byamaze kurangira gusa ngo bamwe mu bagize federation y'umupira w'amaguru y'u Faransa ntago bishimiye indicio y'aya masezerano bakaba bashaka ko deal isha kuba yahinduka kabisa ikaba yava muri 2026 ahubwo ikajya muri 2024. So rero ngo bakaba babaze kumva ko bashaka ko ari akagambane bagiranye n'uno mupresa witwa Emmanuel Graye peza wa federation pira magumu juu Faransa uri kuri pressure iteye ubwoba. L'équipe iri kutubwira ko rwose ngo umubare w'abantu benshi muri federation ngo ntago bishimiye cyane inundesho yahawe amasezerano y'uyu muvandimwe witwa Didier Deschamps bakatubwira ko mu gihe kuri ngo ubundi gahunda ko ariko agomba kugeza muri 2024 ariko ngashoko yari hiririwe na president Emmanuel Graye wa federation akakona ngo akamukomeka akamwereka ko deal ikwiriye kugeza muri Amerika y'Amajyaruguru wangu kugeza muri Amerika y'Amajyaruguru n'ubwo ngo muri 2026 agatozanya igikombe cy'isi kizabera muri Amerika y'Amajyaruguru akaba rero umuriro watse kabisa ku buryo ngo natabyemera kare bizo gusinya kujya muri 2024 ngo bagira gute bahita basesa amasezerano. Ni inkuru rero ikinyamakuru Kepeche mu gihugu cy'u Faransa kiri kutubwira kugera kano kanya tugomba gutegereza tukare ko biza kuza kugenda kuko ntabwo biza kuza koroha na gato biragaragara ko umuriro watse muri federation mpira magu mu gihugu cy'u Faransa narababwiye ngo hari bidakinishwa kubaka izina biravuna abantu niyo mpamvu njya nsetswa n'abantu usanga umuntu n'umustari kuko ari umustari ufata ukamwubahuka ukamutuka yubatse izina kushaka kurisenya mu buryo buraho ngo bwa fake uwo ratinyuka uvuga Zidane yakoreye umupira mwese kabisa bigomba kugera ingaruka uko byagenda kose mwese bigomba kugera ingaruka mu buryo umwe cyangwa suwundi urumva namba byose ni ingaruka z'amagambo yavuzwe na president Federation y'umupira w'amaguru y'u Faransa avuga ko ngo Zidane ngo yaramuhamagaye ngo yanga kwitaba telefone ngo ntakintu yo kumubwira ngo ashaka kumusaba akazi ngo kandi ngo ntago ngo bya fake biraho ngaho gusa reka mitana zingiranga mu kanya gatoya ndagaruka n'andi makuru akomeje kuvugwa cyane muri kano kanya nagushimiye cyane kuri umwanya wawe ubatura ko subscribe please bikore kano kanya kugabona no kuzi ako mujye mubona gute twatwuje subs 10,000 ngubona bimeze bituma rungu rukundi byagenda bira nkata mbona ahubwo ntazwe yego banza nazaje none numvaga makuru muri ngara cyangwa muri murakoze cyane namukanye mu kiganiro kigurikiraho.